wakwica umwana gutya ibingibi ni hoterwa kankubwire rero nimba utangiye kuzajya wica amategeko kandi ukayica nkana nukuri bizakuviramo ibintu bibi nukuri mbikubwire ncumbe urabona yuko ubuzima bwari bwari bubacitse Mani, şimdi ne kadar? Esa kutu bu. Enda wana no wana hotange kujiri nyuzi nifati kakabisi. Aka fukamo nuwa tayari wakamba ye. Ahoni sawa. Chivazo chisigai nuku nukasa. Karasana aviru gosu. Sadamari. Sofi tu mtu heleza ba kiri ya nguva skuri nho kila. Ahoni ho no no ahoni ho. Watangi ya kusawa nuki wa kabisa. Nyumvira ya tangi ya kuhinduka. Sawa rgoz. Ganga, agora o dia quente agora o I'm going to go to the house. Kesi, maze gusobanukirwa ko hazaza hacu ubwe cyangwa habi harimo ibiganza byacu bityo mpitamo kubaka hazaza hanjye mpereye ubu ngubu kuko mbona ibyo twiriwe dukora nta cyiza cyabyo iherezo ryabyo ari ugupfa nabi ese ubundi kesi twabura kumbwira ko waretse kunywa ibiyobyabwenge waje kubisubiraho shadudu sigaye mbabara cyane niyo mpamvu rero ubona nyinywera ibiyobyabwenge kugira ngo bingabanyirize uburibwe ako njye mba ncika intege manza ziranyana z'imbwa zaranyanduje kandi sinshaka kujya kwa muganga niyo byagenda sinshobora kuyiteza ntabwo ushobora urumva rero njye ndeka ninywere n'ubundi ntacyo nsigaje kuri iyi si kesi biracyashoboka ko wakwivuza kandi ugakira
emera tujye kwa muganga sibyo abaganga bagira ibanga ntabwo njye ke sinajya kwa muganga Shaji mpira kumari nizo zimfasha kugira ngo abanye uburibwe n'ibindi imari zanjye. Ubu mu gushyira ubuzima bwawe mu kaga utabizi. Ese ko ntacyo nsigaje kwisura. Ntabwo uburibwe ufite ahubwo byakongerera. Kabahi Karambe Nikoi Ko mbona nta kintu ndi kubona hangahara ntago turi buryo uyu munsi Wabwiye onshere cyawe kazi kagutekera se niba warayihaye uburiri igikone irakibujijwe Ugize ngo iki Eh Ako kabahi ubu ni nge nawe ndetse na konsi suri ya uhora gushyiramo urugambo uranyumva neza Ewa moza na hebe nongo bjo vorenga niro vorenga niri. Shaburetzi. No, nesiki subi za chaba ye, kumza ni hawa ndi bagore. Umba mubgiri. Umugabo mwagirwa kuri nyina gusa. Nuburenga nzira bwanjye kwihazirika. Hei, mfite imbaraga zanjye ngomba kuzikoresha. Sibyo. Reka nanjye nuburenga nzira bwanjye bwo kubaho ntabangamiwe. Hehe. Sawa noneho. Ego numbisha muga. Kuriya rero kugira ngo ugerageze kwirinda iyi ndwara icyo ugomba kwitaho ni isuku. Mu myenda wambara cyane cyane umyenda wambariraho y'imbere ibyo bizagufasha gukira neza ujye ugerageza umenye ko umwenda wambaye wawanitse ku zuba wumye neza kubera ko buryo n'izuba rifite ubushobozi bwo kwica mikorobe ziba ziri mu myenda twambaye Naribe byose ndagerageza kubishyira mu bikorwa. Urakoze cyane gusa icyo ukwiye kwitaho ni ugushishikariza abo waba wibuka mwahuye mwakoranye imibonano mpuzabitsina idakingiye kugira ngo nabo batugane tubapime kuko nabo basanga hari abandi bari kwanduza atari ku bushake. Ndahurira he? Nimba bona nzababwira tu ngo kuko bimeze nabuze icyo nakora ariko kuko cumbitse kuko aracyafite iriya mico y'imibi umva nta kabuza agomba gushyikirizwa ubutabera ariko zikurara mu nzu yawe bakakwimura ku buriri bwawe koko nge nashatse no kumurega mbona naba nishyize hanze ndabireka erega nawe biraterwa nawe cumbetse yamaze kukureba abona kukomeza kumugirira ibanga ntubivuge ndagira ngo nkubaze ubu urakomeza guhitamo ubuzima urimo cyangwa nabuze icyo nakora wabuze icyo wakora rwose ngenda kubwiye ngo tekereza banza urebe ibyo ari kukorera utere intambwe na utangire wimenye mu buzima bwawe umenye n'umwana wawe eh ugira uburenganzira bwawe uranira uburenganzira bwawe yewe reka nigendere ndabitekerezaho nuko urubitekerezeho
nutabitekereza unakazi kawe ejo wabura n'ubuzima bwawe ndabitekereza naha wakabona nikutinyanuza kandi neza ubizi neza kurwanya igira yose ndakura ndakura ukize aho ugenda ubungabunga hose kuki utari wowe waba warajukanya nduze ninde se wowe ngende se wakagorye akagorye niyo wagicucuwe muzajya mugenda muzibunzabunza hirya none muragiza muze ngo munteraho furi ngo ni njye wabanza ase wakagorye nakundi aho nshenzi ko kimeze gusa wowe nkubwize ukuri wowe ndakubwije ukuri kesi ndakubwize ukuri ndekore ku mundi uruwa mundu rambaza cyumundu rambaza cyandekuye wanyere mwere wose urabukye amategeko akugenza ko wigize ubwo iki amategeko uzaherezwa uburenganzira bwo kwica umuntu ari gambere naya naya hera ehe nakubajije ngo harubwo nigeze nkumvana iwanyu ku gahato harubwo nigeze nza kukuvana ku gahato ni wizanye ku neza hamunezerwe di urumva kuko nabandi baranezerewe kandi uretse gusibye nibyo narwe nange ugeze ukwanduza mburu ndarenga ntabwo ari ngo ariko wamaye amahoro dudu ariko dudu waretse nombwa ikankora wamaze nkakwereka wambabari kambabari rwa mwana wategera ngiye ndimbwa ndekura kwereka dudu mbabari turamba sikiwa mjuro wamaye amahoro na reka iyo mbwa maze ingerageze irebe ibyo wigize urebe ko bitagaragara dudu wambabari kwereka wamaye amahoro ntabwo ukosore wakibeshe ukanko Hey, wakubona urimo urabunza umunwa gusa wagira ngo uri n'umugabo muzima ngerageza urebe nge nakoreka kuko intama zambarwa kese wanyira ko intama zambarwa sikuvuze wanyira ko intama zambarwa sikuvuze ako se wandeko yo gese ndabirambe kanze mamagara police namwe wiki umva ndaho umva yo kwagaza wanjye kwagaza sukare by'umukore wanjije ndagufite n'uyu muso wa mushenzi Alo. Ariko dudu. Iri angibona nge mfite laboratoire yo kujya ngo nge mbanza mbapime. Uraseka iki se wandaya? Junuk uko wishakiye mba nakugira inama ukanga. Ariko ushaka wajya wirinda ukarinda nabandi asunde kamubaze wagiye kwa muganga mu ndwara zandura mu mibonano mpuzabitsina nta nimwe uzurwaye ubwo uraje nawe bakundindi ehe uraje